kubashimira mwebwe mwemeye kubana natwe muri uno mwanya twebwe turi muri Be Proud akaba ari wa mwanya tuba tubagezaho amakuru y'ibyamamare bitandukanye uyu munsi wo tukaba twagize amahirwe yo kubana na producer Didier Touch akaba ari umu producer umaze kubaka izina rikomeye akaba akorera hano ku mugabane w'u Burayi tukaba tugira ngo tumubaze byinshi mu kazi ke yakora ko gutunganyiriza abahanzi indirimbo zitandukanye hari n'ibindi byinshi turi bumumenyeho dore ko yibitseho impano nyinshi zitandukanye ntuge kure dukomeze tubane muri iki kiganiro murakoze murakoze ndabazina nyayo nitwa Nizatureka Didier ariko abenshi banzi nyine ku izina rya Didier Touch nkaba ntunganya indirimbo muri studio amandi n'umucuranzi ndakeza ko ari byo byinshi banze mu gucuranga gitari cyane bino misi rero biragenda muziki turakora ubu n'umuntu akaba n'abanzi bajya batandukanye b'ingeri zose barimba gakondo barimba style zigezweho pegurebye biragenda tugenda twavansa buhoro buhoro Didier urakoze cyane hari ibibazo mfite byo kukubaza kugira ngo n'abadukurikiye babashe gusobanukirwa neza uwo ari we Didier watubwira abahanzi buri gukorana ubu ngubu kuko hari abahanzi benshi bahari ku mugabane w'u Burayi ariko watubwiramo bakeya muri gukorana mufitanye imishinga kandi igikomeza urakoze ubu ngubu ndi muri ino minsi ndakora n'abahanzi batari bakeya harimo n'abafite amazina akomeye nk'ubu ngubu ibintu mugiyeho muri ino minsi hari album ya Cecile Kayirebwa umuhanzi ukomeye cyane twese turamuzi album ndimo ndakora kubanga irinda irasohoka irajya hanze hari n'andi bahanzi bagiye batandukanye hano mu Bubiligi b'Abanyarwanda turimo turakorana harimo ba Imurambeli harimo ba Raskayaga ni ba Wizis Shalde urumva ari na ma projet menshi nda kujya hanze Didi urakoze mu by'ukuri birumvikana ko ufite ama projet menshi urimo urakora kandi hari indirimbo zawe twagiye tubona hanze tukabona zimeze neza cyane none Didier n'ukuri hari ibintu twabonye mu gucuranga gitari kwawe nk'uko wabivuze kuri umucuranzi wa gitari ufite ubuhanga butandukanye ariko noneho nk'abantu batazi ibintu bya gitari n'uburyo zitandukanye wababwira ko ucuranga iyihe gitari ubundi mundi gitari instrument yanjye ncuranga ni gitari basi ariko ni gitari solo ndayicuranga niyo nkunda gucuranga cyane ahangaha urebye ku bicurangisho byinshi ngiye mfiteho notion ncuranga basi ndigacuranga solo ariko ubundi ngiye mucuranzi iyo gitari basi ndakunda umucuranzi wa basi basi ntabwo gitari umucuranzi wa basi urakoze cyane Didier none nibyo kuko nibyo umva mwabyumvishe ko acuranga basi kandi afite notion yo ku zindi instrument zitandukanye none Didier mu by'ukuri biragaragara ko ukiri mutoya ubundi watangiye gucuranga ufite imyaka ingahe ese ubundi ko uri umwe mu bacuranzi bakiri batoya kandi babahanga watangiye wabwira abadukurikiye ko watangiye gucuranga ufite imyaka ingahe niba nibuka neza ndibuka ko atangiye gucuranga kera byo kuko natangiye mwambi primeri imyaka irindwi natangiye deja ndimo ndiga curanga gitari ngo nayo nyuma ndayiga ariko nyine nzi gucuranga kuko ndabyuka ngiye kuri scene ya mbere niga mu wa mbere primaire impamvu byabayeho namenye vuba nyine mutoya ni uko ababyeyi banjye nibyo bintu urumva nabonaga mu rugo gitari papa ava ku kazi akafata gitari nanjye numva ko ngomba kubimenya mvuba nyine ubwo buzima numva n'ibintu zashimisha nibimenya bituma mbyiga rero nyine mutoya urumva ku myaka irindwi naracurangaga kugira ngo ndacyacuranga Didier urakoze Didier akandi kabazo k'amatsiko utubwiye ko urimo urakorana n'umuhanzi kazi Kayirebwa ni umuntu tuzi w'umuhanga cyane wubatse izina rikomeye aba ari mu Rwanda cyangwa se mu mahanga wumva bimeze bite gukorana n'umuhanzi nka Kayirebwa kuba uri kumukorera album wowe ubyumva mute kuko kuri twe turumva ari ibintu bikomeye cyane ariko nkawe nk'umuproducer ubyumva mute
Tugushimire kuba wemeye kubana natwe kandi tuzagera n'umwanya wo kubana na Kasesere Kayirebwa nawe tumubaze uburyo yumvamo gukorana n'umuntu nkawe kuko mu by'ukuri kuri we ni amahirwe kandi no kuri umukuru we ni amahirwe tujya ngo tubasezere mwakoze kubana natwe naho ubutaha twe twaturi muri Be Proud izina ryanjye ni Lee hanyuma tuzakomeza ubutaha murakoze cyane.